kandi nabonye batangiye gutabira ibishyimbo kandi ko bimeze wa muntu akabura twaraguye ubu ngo nanye ndabuze ndugo nyitsa imirimo reka ze ndebe aho mbigereze mbiteka nanjye ndeko ibiro bibiri nabitora ejo bundi ntako nanjye nazagishyira hariya nka Nanjye rero nari nabiguze hariya kwa Kanizi yo. Kandi nati ngo rero ndabizana igiciro by'ikeneye nako. Yewe byanjye rike yadufate tutabizi ngari. Iyo foto ntuzagira umuntu yereka batazajya batuse. Ahubwo ibindi byo bigezweho. Ubwo rero mbabwire rwose ni ukugira mukateganya mukabitera. Ah, ariko se kujya gusaba umufogoro.